Ibintu byinshi mugenda mukora bitandukanye ku macanoza agiye atandukanye ya YouTube, hanyuma nyuma yaho tubona wakoze umurenge, nimba mbyibuka ubukwe bugenda neza. Ubwo reka mbyita ubukwe kuko bavuga ko umurenge ari bwo bukwe bwa mbere kandi bw'ingenzi. Nyuma yaho rero gato cyane numva ko mutakiri kumwe kandi tubona kuri kamera ibintu bimeze neza, mubanye neza, ibintu ari amahoro. Byaba byaragenze bite ku harya mumara igihe kingana gute? Batanzi bambonye bwa mbere ubundi yabanje kuntera inda, ndabyara umwana ndamurera njyenyine, nyine ubuzima buranankubita. Nari ntaraza no ku makamera. Yego. Amakamera nayajeho umwana wanjye afite imyaka ndumva ni 3. Yego. Ubwo natangiye kujya ngaragara kuri kamera. Ubwo umugabo yagarutse, yongeye kugaruka mu buzima bwanjye umwana afite imyaka 4. Yego. Turabana, ari nabwo twese tubana, dukora n'umurenge nyine turakomezanya, tubyara n'undi wa kabiri. N'uwa mbere nuwe? N'uwa mbere nuwe. None se ko bajya bavuga ngo mwamenyaniye kuri cano? Turibanira gutyo nyine, dushwana uyu munsi ejo tukiyunga, finali rero. Yaje gukora impanuka. Burane nabyo bimbabaza cyane kuko ibyabaye mbere agiye ikintu kikubabaza ukagera ukakibagirwa ukavuga ati ni karahanyuze. Yego. Ejo bundi yakoze impanuka. Abasanzwe banzi bo barabizi, yakoze impanuka ikomeye ku buryo twamaze igihe mu bitaro, aranatarwarira mu rugo ko yari yakomeretse igice cyo hejuru cy'umutwe. Yego. Videographer aze kunyumvira ijwi nimba ririmo neza. Ndabona mbese biragoye Paul, biragoye ariko uraza gukomera wihangane, sibyo se? Ndazunguza imyenda ku buryo nagiye no mu mujyi baranyambura. Ariko nyine ubuzima burakomeza. Mbona narazunguje imyenda. Mbona twamaze amezi 2 urumva ari njye ukora njyenyine. Wenyine. Noneho iyo yari yatariki noneho twahaye nyuma. Ya nyuma twahaye nyirinzu tuzatumuyaramo amafaranga mu gihe twanayabuza akatwihanganira iminsi akayihangana. Buri buki iyo tariki igera nibwo yigendeye. None se hari ukuntu abantu bashwana cyangwa se bakavugana nabi? Ibyo ari byo byose yagiye wenda hari ibintu batumvikanyeho ahita arakara afata umwanzuro wo kuva mu rugo, uretse ko mu gihe nari nibere mu rugo nyine n'uturimo n'ikintu n'agatenge ko mu mabere bisanzwe. Kuva iyo yereze message ya Samboroka hacamo iminsi nkabwira nk'umuntu runaka se muravugana wamumbarije amakuru, hagira umuntu umumbazaho amakuru yumva ko yanzaniye nawe akahita muboroka. Urumva byabaye uruhererekanya, abantu dusa nkaho tuziranye ba hafi yanjye bose araboroka. Ku buryo byagezeho na mushiki we aramuboroka. Umugabo nyine bibaho aho bigeze pe simbabazwa wenda nuko yantaye, mbabazwa n'ubuzima yantayemo. Yansigiye ideni mu itsinda, nakabaye wenda nagenda nkafatamo n'icyo gishoro nkakora. Hari agatsinda twabagamo ubona muri Kenya, ibyabarimo nzika postinga buri munsi ibyo yiriwemo byose ashyiraho. Yego. Rero ndumva ntajya gukinisha puranga ngo nkine ku rugo, ntabwo ibyo bintu bibaho. Ngo mvuge nk'umugabo ngo twaratandukanye turi kumwe guteze, ibyo bintu ntabwo byabaho. N'abana ejo babibonye ari inkuru nahimbye nkashyira ntabwo bazambabarira. Yego. None se wenda izo prank zabayeho wenda zimwe na zimwe zo kwikinira ibintu nk'ibyo, ariko hari tuvugana namwe ati sinzi ko nzongera kubikinisha, harano byabihuriye se nibyo wakoze? Ntekereza ko kwera bikoze ntabwo bihuye nuko mwigize kujya mukora ibiganiro. Urumva iyo prank twakoze abantu nyine niyo nabanje nkubwira nti havuzamukiyemo no kuvuga ko umwana atari uwe, kuko ikintu kimbabaza nuko umuntu wese umubaje ati kuki wataye abana n'umugore ntajya babwira amagambo ahuye. Yego. Umwe aramubwira ati nagiye guhahira urugo. Yego. Undi ati nagiye kureba uko ubuzima bwaho bumeze ngo nzagaruke mu kazi. Abandi ati umugore wanjye nasize mwishyurinze amezi 3 nta kibazo afite, mu mwibare nta kibazo afite, ngiye muri ayo mezi 3 nzaba naragarutse. Ikintu nagira abantu bo kuri social media cyane bagira ukuri. Yego. Bagira ukuri
kuko nk'ubu hari abantu nyine benshi banakora prank hano hanze yego bakaza nyuma bakavuga ko zari prank. yego Sinzi umumama nigeze kubibonaho, ntabwo nzi izina rye. Urumva akaza akavuga ko yari prank yakoze nyuma. yego Ni hahandi asenya wa muntu we wifitiye ukuri muri we, yavuga ukuri nawe bakavuga ko ari ari imikino. prank. Batubabare bagira ukuri. ariko namwe mu kugira Cyo nifuza kuko mparanira iterambere ryanjye n'abana bakakanya, ntago nkishingiye ku mugabo. Ku mugabo nimba agiye kwa mugani ntubuzi icyo azagarukana. Yego. Ntubuzi nimba azagaruka afite uwo mutima wo kubana nawe cyangwa azaza kuko wenda yabonye hari aho wageze. Cyangwa se kubw'izindi mpamvu. Kwa mugana ashobora no kugaruka akantera indi ndakongera akagenda. yego Ibyo rero byose ngomba kureba ku mpande zose, nkareba iterambere ryabo mfite n'iryanjye ubwanjye. Kuko ndi imfubyi gasa nta papa na mama ngira. Ubu aka kanya abana banjye nibo babyeyi ndi kubara mfite. N'umugabo yerewe mubyeyi yo kuguhoza igikomere. Nibo ngomba kurwanirira. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho murereye mu mpande zose z'isi, tubabwira ko tubakunda cyane, mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Abari akagaruka twakiriye umuntu hano mushobora kuba mwaramumenyereye ku zindi cano, twe n'ubwa mbere tugiye gukorana ikiganiro kugira ngo mumenyeremo byinshi. Tugwaye ikaze nubwo nge nkuzi, ariko abakunzi bacu nabo bakeneye kukumenya. Murakoze cyane. Yego. Uragerageza uvuge cyane, wegereze mikoro kugira ngo bakumve. Abantu batanze nzwi cyane ku izina rya Shania. Yego. Ariko ubundi banyita Imakire. Imakire bwite riba kwiranga muntu. Siko nari nzi izina ryawe. Ka Shania ni akazina kanye nyine ka kera nakuze nkakunda nabane. Ariko kankujije nyine reka nkakomeze naribi, ariko naga ariko kaba kwiranga muntu. Yego, umeze gute? Ndashima Imana. Ndashima Imana. Nibishimira ariko buriya hari ubuzima ucamo. Ariko kubera uburi muzima. Yego. Uramuka ukabona biri gukunda. Ya ukahita wibuka ko hari abapfuye, hari abari mu bitaro, gutyo ukavuga uti rwose nshimye Imana. Shani niwe nanyandikiye rero unsaba ko twaganira ku kiganiro, ndetse ni na byiza ko twaganira. Burya hari ukuntu abantu bashobora kuba basanzwe n'ubundi bavugana mu buzima bwa buri munsi, turavugana bikaba na byiza ko bakorana ikiganiro. Uko byagenda kose uba wisanzuye kuri uwo muntu kurenza umuntu ushobora kwaka ikiganiro gutyo gusa mudasanzwe munavugana. Siko bimeze? Turaziranye cyane. Yego. Shani ndashaka uyu munsi rero tuganire. Nagiye mbona ibiganiro byinshi mugenda mukora bitandukanye ku macanoza agiye atandukanye ya YouTube. Hanyuma nyuma yaho tubona wakoze umurenge, nimba mbyibuka. Ubukwe bugenda neza, ubwo reka mbyita ubukwe kuko bavuga ko umurenge ari bwo bukwe bwa mbere kandi bw'ingenzi. Nyuma yaho rero gato cyane numva ko mutakiri kumwe, kandi tubona kuri kamera ibintu bimeze neza, mubanye neza, ibintu ari amahoro. Byaba byaragenze bite harya mumara igihe kingana gute? Imyaka ntiyenda kubitatura. Imyaka yenda kubitatu, urumva nabwo si yego sijye, ubwo ni 2 n'igice. Byagenze bite kugira ngo uyu munsi mwe mutari kumwe n'umutware wawe? Nukuva rero sinzi wenda ko harimo wenda byinshi bazi, harimo n'ibyo batazi byinshi ku bantu bambonye basanzwe bazi. Oya, hano iwacu ushobora kuba nakubonye bwa mbere, niyo mpamvu. Bambonye bwa mbere. Gerageza uyegereze mikoro ko uvuga ijwi ryawe riri hasi. Umva twabanye mbere, abantu batanzi bambonye bwa mbere. Ubundi yabanje kuntera inda, ndabyara umwana, ndamurera njyenyine, nyine ubuzima buranankubita. Nayo ntaraza no ku makamera. Yego. Amakamera nayajeho umwana wanjye afite imyaka ndumva ni 3. Yego. Ubwo natangiye kujya ngaragara kuri kamera. Ubwo umugabo yagarutse, yongeye kugaruka mu buzima bwanjye umwana afite imyaka 4. Yego. Turabana, ari nabwo twese tubana, dukora n'umurenge nyine, turakomezanya, tubyara n'undi wa 2. N'uwa mbere nuwe? N'uwa mbere nuwe. None se ko arajya bavuga ngo mwamenyaniye kuri cano? Oya,
ntabwo ariko bimeze. aha okay none Nanjye- ndasobanukiwe njye nzi ko uwa mbere afite papa we n'undi uriya wa kabiri akaba ari we mwabyaranye Oya. kumbi n'uwa mbere n'uwe uriya wa mbere ni uwe. okay ndasobanukiwe noneho hari n'ababyibazaga ko wenda uriya mwana wa mbere afite na wese oya ni uwe. yego urumva byabaye birebire kuko n'igihe yajyaga aza no kureba umwana nkamumwima kubera ubuzima ngiye nanyuzemo Yego. ndi njyenyine murera njyenyine nkumva ntabwo nkumva nshaka ko bahura. yego nyuma aza kunsaba imbabazi nyine birarangira dukora umurenge dupanga n'ubukwe biranga nuko turabana tumara n'igihe tubanye neza ariko burya ngo ntazi abana bidakomanya amahembe ntabwo byashoboka tukagera uyu munsi tugashwana ejo tukiyunga ubuzima bugakomeza. yego ubwo urumva nyine twabyaye n'umwana wa kabiri kugira ngo uyu munsi nibwo yujuje umwaka. yo ubwo mu gihe cyo gutwita nyine ntwite ubundi nibwo navuga ngo twatangiye kubana nabi antuye umunsi ejo akagaruka nuko ubuzima burakomeza gusa ndabyara twabanjeho no kuba ibibazo nyine hari agapuranka twakoze tugakoze yankoreye puranka ari kumwe n'umukobwa yego nanjye mukorera ndi kumwe n'umuhungu ahantu twicaye ku kabari ariko nyine ahantu yari bunyure. yego iyo puranka rero turayishwanira arambwira ati hoya nta kuntu wanyigana nimba nagukoreye puranka ndi kumwe n'umukobwa nyine ndi kumwe n'umukobwa ariko ntago wowe uri umugore wagakwiye gukora iyi puranka. turabishwanira bigeraho n'uwo mwana wa kabiri ba ngombwa ko bivugwa ko atari uwe ariko ibyo birarangira bivugwa ko atari uwe ariko ari uwe azukuriwe ari bimwe by'abantu bakina ubwo byarangiye umwana avutse n'ubundi basa ahita yemera nyine ntiyagira n'ikindi arenzaho. yari yarabyemeye se ko ashobora kuba atari n'uwe cyangwa se byari za puranka z'imikino nyine mva byari byakomeye nuko ndangije ibyo biranarangira turibanira gutyo nyine dushwana uyu munsi ejo tukiyunga finali rero cyaje gukora impanuka buriya ni nabyo bimbabaza cyane kuko ibyabaye mbere igihe ikintu kikubabaza ukagera ukakibagirwa ukavuga ati ni karahanyuze. yego ejo bundi yakoze impanuka abasanzwe banzi bo barabizi yakoze impanuka ikomeye ku buryo twamaze igihe mu bitaro ananatarwarira mu rugo kuko yari yakomeretse igice cyo hejuru cy'umutwe. yego mva n'ubu ngubu simpamya ko hari umuzigo yakikorera ntawe kuko yavunitse mu gikanu n'umutwe nyine ugira ikibazo. yego n'amenyo amwe yavuyemo abantu bajya bamubona kuri kamera ze barabibona. nuko ubwo umugabo yakoze impanuka ndamurwaza ubuzima burankubita hahandi hari agakoresho nari mfite mu rugo ndakagurisha ndavuga nti nshakemo igishoro yego k'amafaranga yashire kwa muganga kugira ngo abe aryamye mu rugo nanjye ndyamye. yego ntabwo byava nshaka igishoro njya kurangura imyenda ya cagu njya kuzunguza ndazunguza videographer azi kunyumvira ijwi nimba ririmo neza ndabona mbese biragoye Paul biragoye ariko uraza gukomera wihangane sibyo se. ndazunguza imyenda ku buryo nagiye no mu mujyi baranyambura ariko nyine ubuzima burakomeza mbona narazunguje imyenda mbona twamaze amezi 2 urumva ari njye ukora njyenyine wenyine ubwo umugabo yapanze gahunda zo kugenda ntazi ibyari byo hari utuntu tumwe na tumwe yagiye agurisha nyine yakoreshaga njye ntago nari nzi ko ari mu rwego rwo kubigurisha kuko arabanje aragenda bibitsa ahantu bikabayo bibitse ni ahantu sister wakorera yagiye bibitsayo hari agakamera twari dufite gatoya tumwe twa kera twari badufotora kera yego niko twakoreshaga numva yaragiye bibika kwa mushiki wame n'imashini yogosha nkajya ngira ngo bibitseyo n'akaraptop yari afite yego abishyira ku isoko. amakuru naje kumenya amaze kugenda nuko ako gakamera yakagurishije n'imashini
yogosha laptop ibura umukiriya agenda yijyanye. yego Urumva ibyo nibyo yashatsemo tike yo kugenda. Ikintu kibabaje ese shani kurenza ibindi ni ukuntu yagiye pe akagenda abizi neza buri buke. Twe tumaze iminsi 7 tuyirengeje ku gihe cy'inzu. Noneho iyo yari yatariki noneho twahaye nyuma na nyuma twahaye nyir'inzu tuzatumuyoramo amafaranga mu gihe twanayabuze akatwihanganira iminsi akayihangana. Buri buke iyo tariki igera nibwo yigendeye. none se hari ukuntu abantu bashwana cyangwa se bakavugana nabi ibyo ari byo byose yagiye wenda hari ibintu batumvikanyeho ahita arakara afata umwanzuro wo kuva mu rugo uretse ko niyo mwashwanye n'ubugwari njyewe ni ukuvuga ngo twarashwanye twigeze gushwanamo nyine akiva kwa muganga yego tugera kudahuza. Ubwo icyo gihe numva bamwe mu miryango banabijemo yego birarangira dusabana imbabazi nyine wakoresheje arasaba imbabazi birarangira baratwunga nyine. Njye numvaga ko nyine ibyo bintu byanarangiye dukomeza ubuzima agataha agaseka urumva nta kazi yagiraga. Akenshi yakundaga kujya kwirirwa mushiki we akorera ambwira ati ndi mu rwego rwo kugira ngo nanure amaguru naramenyerane n'abantu wenda nzagira imbaraga nziranye n'abantu banandangira akazi nkavuga nta kibazo. Akagenda akagaruka tugaseka nyine numva ko ibintu nta kibazo ari amahoro. Njye natunguwe no kuba nagiye muri ubwo buryo agenda mbeshye ko agiye iwabo kubasura. Ni ukuvuga ngo urumve izo nzira zose twari turi gucamo avuye kwa muganga yarambwiye ati njye navuganye no mu rugo yego bampa akanani kanjye ngiye kugenda nkagurishe nzana amafaranga icyo dukora aho kugira ngo tugomeze ducemo ubu buzima. Nabyumvise. Ubwo umugabo icyo gihe yarabyutse yari ari kwiruka mu bintu byo kwiruka muri biriya bya polisi by'impanuka. Yarabyutse ajya kuri polisi gusa simpamya ko ariho yari yagiye kuko nahise numva ko wenda ariyo nko kwishakira ibyangombwa kugira ngo agende. Ubwo yarabyutse ajyayo ndabyuka nanjye ntegura ibyo guteka ndabitunganya bihiye mbona araje azazanye n'umumotari uri umujyane yego araza njye ntabwo nenzi ko nyine ahita ajya iwabo ako kanya wenda nenzi ko azagenda bukeye kuko yari yabanje kujya kuri polisi ndavana yari igihe wenda yahura n'ikintu gituma atinda. Ati se imyenda yayinshiriye mu gikapu numvaga ko ajya iwabo nta imyenda ndayimupakirira ndapakira wumve ko yibagirwaga n'akantu mwese akagawa kajyanye ko hari igihe wagakenera yego bigera naho mwibutse isuma ijyana itumye itose nyimushyiriramo ndamwana utazagera iwanyu ukabura ikintu ukarabiramo. Ati kandi koko ndamupakirira ibintu byose mushyiriramo. Numva hari n'ibintu bari baramutumye mu cyaro nari naraguze kugira ngo agiye iwabo na esime urayipakira byose. Numva naramupakiriye njya mwibutsa ibintu byose mbishyiramo. Ndangije turasohoka agiye nyine asezera ku mwana mutoya umukuru we yari yagiye ku ishuri. Yagiye n'umukuru atamusezeye. Arasohokana umwana amuteruye njyewe nayo nibereye mu rugo nyine n'uturimo n'iki n'ikintu n'agatenge ko mu mabere bisanzwe. Turasohoka asohoka nyine afata akavideo umwana amutwaje ibaga n'umumotari wageze. Kuko ahantu tuba moto irahagera numva motari bageranye mu rugo. Asohoka afata akavideo umwana nyine amusezera nuko angeze aho ndi hanze nari nabasize mu gipangu nyine nasohokanye igikapu. Nuko arambwira ati igira ijambo bwera kuri nyoko bukwe nyine umuntumeho. Nanjye ubwo nyine ndavuga amagambo ngo ndi gutuma kuri mabukwe. Yego. Ako kavideo nakabonye nyuma yaragashyize kuri TikTok avuga ngo yakoze workout yarayagiye. Mukenda tuza nyine ndabyihorera. Ubwo mu kugenda rero umva yahagurutse mu rugo saa 9. Imodoka ngo yayifashe saa 10:30. Ambwira ati nibwo mpagurukanya Bugogo. Ndamwana noneho nugera mu rugo umbwire. Nari mfite utwenda nka
ntabwo imyenda nayo mfite yarengaga 4 nayo ndi gucuruza. Ndamwana nabona ko nta gishoro nsigaranye. Ubwo yari yambwiye ngo natiki mujyana nyine ngo hari umuntu ugiye kuyimuguriza. Ndamwana umuntu ugiye kukuguriza tiki umwaka amafaranga urenzeho 5 uri bunsigire ngende ndebe ko mba n'indi myenda indi nk'itatu ncuruzanye n'iyi ngiyi. Arambwira ati nta yamba ndayaguha nta kibazo. Ubwo umugabo yaragiye nanjye njya gucuruza twatwena nari mfite saa 10 ziragera zo guhaguruka ndamwandikira mwese ko nta kintu wambwiye amafaranga byanze ntago yabonetse. Arambwira ngo byanze. Haciyemo umwanya munini nyine nkiri gukata ngiye kubona mbona arampamagaye. Anyoherereza bya 5. Ubwo naherutse mvugana nawe ubwo yagiye twandikirana kuri WhatsApp nyine mbwira nugerayo hari ikintu nshaka kukubwira nugera mu rugo wageze ku babyeyi nyine umpamagare nkuvugisha. Ubwo natashye mu masaa 3 nibwo natashye ngera mu rugo saa 3 saa 2 ntunganya abana turaryama. Ubwo bigeze saa 3 saa 4 ndamuhamagara telefone bakajya bambwira ngo ntihamagarwa na park. Ndavuga se imodoka yamurengeje imujyana muri Kongo kiwabo ni Cyangugu Nyamasheke. Yego. Base imodoka yamurengeje imujyana muri Kongo base yaba yasinzire cyangwa yagiye ari muri gahunda wenda hari umuntu bari bafitanye gahunda yo kumupaka bikaba byanze. Nyine birancana nahamagara Tigo bikaguruka. Yego. MTN bakama ntihamagarwa na park. Ndamwandikira kuri WhatsApp nabaze se ugeze wageze mu rugo. Nambwira ati ariko ubundi wabaye iki kutaryama. Ndamenya nyine mbwira nimba wageze mu rugo. Yego. Aranyihorera mbona kureba ama connection. Ndaryama bigeze mu masaa 7 ndongera ndakanguka ndamwese se niyo naba naraguhemukiye. Naba naraguhemukiye bingana iki ku buryo ushobora kujya iwanyu ntumbwire ko wagezeyo. Yego. Yagiye kunsubiza arambwira ngo bizashira. Leta kuraho connection yongeye kunyandikira mu gitondo. Urumva ngiye namaze kumva amakuru kagiye iwabo muri izo saa 2 ngera mu rugo amamagari wabo ndabwira nere mwitegura umuhungu wanyu yaje. Ngo yaje se gutenga atatuvugishije. Numva nyine harimo akantu. Numvise telefone ntihamagarwa na menite yo mu Rwanda. Yego. Numvise ntereye bivuganye niwabo nyine ntangira gutekereza. Ako sinabyibazaho cyane ndavuga nubwo ndasanga afite umuntu uri hafi y'umupaka za Rusizi bagiye kuvugana. Wenda ubwo ari bugaruke mu gitondo. Ubwo mu gitondo ndanyandamwandikira ndamase kiwanyu bambwiye kutigeze uza mu rugo uriye. Arambwira ngo nyine mu matongo nagezeyo bwije ngo kubera ama connection niyo mpamvu wambuze ariko ndi hafi yo mu rugo. Ndonyamamagari wawe ndabwira ne ari hafi murindira ari bubagereho bakampamagara ati kwa tubeshye kaza hari na telefone itari. None se telefone ye nayo yari yayikuyeho urumva wabo ntibari bazi ko ari kujyayo nyine. Nta kintu bari bazi. Urumva nyine telefone twe nago yari sukuyikuraho kundi. Urumva yamaze kugera mu bice bya Uganda kumuhamagara bikanga nyine wamamagara hano mu Rwanda bikanga. Yego. No kubwo angeje ubwo wabo nyine nabo baramutegereza bageze nka saa 6 z'amanywa bataramenya amakuru. Gusa ngiye byageze saa 4 arampamagara. Za nijoro? Za kumanywa bikeye nyine. Aranyandikira kuri WhatsApp. Arambwira ati biti ni byiza ati se akunda kumbaza amakuru y'umwana muto cyane kurenza umukuru. Ati se ngabo yariye. Ndamwanya wapi byabuze ngo uri kumbeshya. Urumva kuko ngiye nari namaze nyine kwiyumvamo ko atari mu Rwanda ndavanireka basi ndebe ko namuhisha amakuru ku buryo ari bumbwire ahantu ari. Angije ahita yaranyandikira arambwira ngo rero ngo ubu yegereze mikoro kujya twumvikana. Ngo rero ubu ngo nago ndi hafi ngo nagiye. Ngo kandi ngo nago nzagaruka vuba. Ahita anyohereza agakarita kamwe kerekana aho umuntu ageze nyine ari ku rugendo. Mbona yarenze Uganda ari kwinjira muri Kenya. Yego. Banza no kugira ngo nyine
mbanza no kutamenya ibyo ari byo mbaza umuntu arambwira ati uyu muntu urabona atari ku rugendo nyine ati dore ahageze ni muri Kenya nyine aranyereka ubwo kuva yanyereza iyo message yahise anamboroka ariko mbere yo kunyereza namubajije se ko nyine inzu yabyutse amamagara mubeshye ngo iki ngo ibyo bya nyirinzu ngo ntago bindeba ngo nagiye ngo wimenye ngo kandi sinzagaruka vuba nuko ubwo kuva iyo yohereza message yahise amboroka hacamo iminsi nkabwira nk'umuntu runaka se muravugana wamumbarije amakuru hagira umuntu umumbazaho amakuru yumva ko ayanzaniye nawe akahita amuboroka urumva byabaye uruhererekanya abantu dusa nkaho tuziranye ba hafi yanjye bose araboroka ku buryo byagezeho na mushiki we aramuboroka umugabo nyine bibaho aho bigeze pe simbabazwa wenda nuko yantaye mbabazwa n'ubuzima yantayemo yansigiye ideni mu itsinda nakabaye wenda nagenda nkafatamo n'icyo gishoro nkakora hari agatsinda twabagamo ansigiramo ideni ritari make urumva twayafashe ari 120 agenda yunguka ko twafashe muri kiriya gihe yari ari kwa muganga agenda yunguka amezi yagiye acamo tudatanga amanyungu n'ibihano by'uko natindanye ideni agenda yunguka ajya kugera muri 200 ko arimo 180 ndumva yari yamaze kugeramo ejo bundi agenda barisha barambye yagezemo 180 iryo tsinda byibura niryo navugaga nti niryo tsinda wenda rizamviramo igishoro nkareka kuba wenda nageraho umuntu ntegaho amaboko nkavuga nti basi nanjye nkore ngiraho ngera urumva yego ubwo ndimo itsinda 180 mikrofone ngo ntago ari kukumva pe iryo deni rirambazwa ku mutwe n'igihe ugomba kuryishyura none se shani ngiye nkunda kubaza umuntu amakuru nyirubwite ngiye amakuru numvise nibivuga ntago mbihagazeho ko ngari uko mwapfuye amafaranga ya diaspora ngaba diaspora agenda bahereza amafaranga aba menshi birangije nyuma yaho we ashaka kwikubira nawe utaye amafaranga ntago wayatwara nawe ati nawe ntiwayatwara nyamara iyo muri umugore n'umugabo ntekereza ko hari uburyo kimusharinga ibintu mugareba ibyo mubura mu rugo yego none nawe ngararakara aba yaturwa ariko amafaranga agenda yajyanye ibyo bintu n'ukuri ibyo bintu barabeshya kuko muri icyo gihe ndumva nta n'amafaranga twaherukaga gufata ko nk'amafaranga nabashije kwakira nayo namuvujemo kwa muganga makeya ndi nyine ngenda mbura amafaranga aribwo nagiye kuguza muri iryo tsinda nta mafaranga naherukaga gufata yego ntayo pe ibyo by'amafaranga n'uwabivuze ubwo sinzi aho yabikuye oya nabyo nanabibona mu bitekerezo by'abantu none se kubera iki rero ukora ikiganiro ukabona abantu benshi ntago babyizeye ko ibyo bintu ari ukuri nahoze karengera ngo nahoze mbikubaza ukabona abantu basa naho batizeye ibyo bintu pe navuga ko abantu sinzi gusa nyine abantu benshi iyo nakoze ikiganiro bavuga ko ari prank ntago nzi impamvu bibatera ko wenda nimba ari icyo gihe twakoze prank bakabizamukiraho ntago mbizi gusa ejo bundi ikiganiro nakoze nyine nabonyemo comment hari umuntu wavuze ngo izo ni za prank ni benshi pati ni za prank zanyu ubizi sasi prank nimba n'ibindi mwana bifataga nka prank ubizi sahi ibintu ndi kubabwira ndi seriye kandi ntago najya gukina wumvuge ngo umugabo yantaye kandi abantu bakurikirana channel ye barabibona barabibona muri Kenya ibyabarimo nzika postinga buri munsi ibyo yirwemo byose ashyiraho yego rero ndumva ntajya gukinisha puranga ngo nkine ku rugo ntabwo ibyo bintu bibaho ngo mvuge umugabo ngo twaratandukanye turi kumwe guteze ibyo bintu ntabwo byabaho n'abana ejo babibonye ari inkuru nahimbye nkashyira ntabwo bazambabarira yego none se wenda izo prank zabayeho wenda zimwe na zimwe zo kwikinira ibintu nk'ibyo ariko hari tuvugana arambwira ati sinzi ko nzongera kubikinisha harano byabihuriye se nibyo wakoze ntekereza ko ko yarabikoze ntago bihuye nuko mwigize kujya mukora ibiganiro urumva iyo prank twakoze abantu
nyine niyo nabanje nkubwira nti Yego. havuzamukiyemo no kuvuga ko umwana atari uwe. Nabyumvise noneho. Iyo ni prank twakoze icaho nyine biranarangira. Ariko urumva bisiga iki? Bisiga umwuka mubi hagati yanyu mu rugo. Ari hagati yo mu rugo no mu nshuti zacu, kuko urumva nyine niba umuntu yahoraga areba ibiganiro byacu bikurikirana nta kibazo, hakazamo ka kantu ka prank, buri wese yarebaga ikiganiro tubwo ni za prank zanyu. Ariko ubu mbarahiye ukuri ko nta prank irimo. Ibyo nababwiye ni ukuri, nubwo wenda nawe agenda nimba ari comment hari zituma agira motivation simbizi. Yakoze ikiganiro iteka akunda kugishyiraho akababwira ngo bajye bamwibariza ukuri. Agishyira he? Kuri channel ye. Mva twari dufite channel. Yego. Ahita agifata akagishyira kuri channel y'icyo kiganiro. We akora iki? Okay. Avuga ngo bamwibarize ukuri, ngo bikumva nk'ibivugwa kuri social media ngo bamwibarize. Urumva twari dufite channel yitwa Shania TV Show, harimo abayizi nyine. Yego. Urumva yarayitwaye ingeze no mu gihe cyo kuba yahembwa yatanga umusaruro. Arayijyana ahita yihindurira izina. Yego. Buri mfite kandi nari narakereye gatoya mpita nkita n'ubundi rya zina rya Shania TV Show, niko ngiye kuba wenda nazamura ngo ndebe ko nako kazazamuka. Yego. None se hari igihe umuntu rero bagirana ibibazo mu rugo pe, hakaba ikintu bihe bikomeye bigoye umugabo kwihangana bikanga cyangwa se n'umugore. Wowe iyo wicaye ukisuzuma nkawe mu mutima wawe, ntunatekereza uti nyamara nubwo ntabivuga hari ikintu twapfuye gikomeye, nta wenda bituma bimurakaza akagenda? Ibyo nkubwira twashwanyeho nabikubwiye. Yego. Na mbere twarashwanye nyine biba ngombwa ko tutumvikana n'imiryango ibyinjiramo baratwunga birarangira. Yego. Urumva yagiye icyo kintu cyararangiye cyo kuvuga ngo twarashwanye, numva ko ari ibintu bisanzwe, agenda akaza tugaseka, numva ko nta n'ikibazo kiri hagati mu rugo. Ahubwo bitewe n'ubuzima twari turimo muri iyo minsi, niyo mvuga ni wenda wasanga yararebye hari ubuzima turimo akavuga ati ntiyabushobora, kuko kuba ahora avuga ngo nagiye guhaha nta musaruro mbona w'ibyo ahaha, cyangwa se ngo mbone ikimenyetso byibura kinyereka ko turi kumwe yagiye guhaha koko. Asiza nanyandikiye ijambo rivuga ngo uzimenye, nagiye uzimenye. Muri iryo jambo niryo ryahise rintera n'ubwoba. Ku buryo Keza twakoranye ikiganiro, ngira ngo kimaze kujyaho yaramwandikiye. Hari ibyo bavuganye yiregura agira ati nk'abantu banaziranye, wenda nje ntiyanyandikira ko se ko tutaziranye. Nekereza ko byagorana kuko ntago tuziranye nje nawe, ashobora kutoza cyangwa se akanambira yanakwandikira nimero yawe se ntago yayibura. Yego. Yakwandikira. Cyane ko iba no kuri cano iriya y'akazi. Kuko ikintu kimbabaza nukuntu umuntu wese umubaje ati kuki wataye abana n'umugore, ntajya babwira amagambo ahuye. Yego. Umwe aramubwira ati nagiye guhahira urugo. Yego. Undi ati nagiye kureba uko ubuzima bwabo bumeze ngo nzagaruke mu kazi. Abandi ati umugore wanjye nasize amwishyurinze amezi 3, nta kibazo afite, mu mwibare nta kibazo afite, ngiye muri ayo mezi 3 nzaba naragarutse. Yego. Numva rwa rurimi nyine rurimo uburyarya n'uburiganya, ntajya avuga ikintu kimwe. Umubajije aramubwira ibye n'undi akamubwira ibye. Ariko basi yatana mu buzima ndimo. Uzi kubyuka umwana akakubaza ngo papa ari he? Noneho muri iyo minsi nta hari igihe umwana yatubwiye umukuru, kwa twari tumenyereye nyine buriya narakoraga bikanga, ariko sinzi aho yakuraga uduceri dukeya ntihaburaga umugati mu rugo. Narahahaga ariko wa mugati igihe ari buzire nkabona arawuzanye w'abantu. Umwana haciyemo iminsi agiye arambaza ngo ariko ma kuko utakitugurira umugati. Ndamubwira mwana nta mafaranga mfite, ngo cyamugura nagiye ngo mukawurya nagiye ku ishuri. Ibyo bintu byanteye agahinda, n'ubu si bijya bimvamo. Paul bijya bimvamo pe.
none se hari ikintu kimwe rero ngiye kwibaza. Navuga umumama ukiri muto kabisa pe, urumva abana babiri wa mugani ntibibazo, ino Kigali irahenze ntago yoroshye, ariko mbere yuko tugera ku bindi ndashaka kugira inama abantu baza kuri social media, akaba ari umumama cyangwa se umupapa cyangwa se umukobwa cyangwa se umusore, akaza wa mugani agakina prank runaka ishobora kuba yamugiraho ingaruka cyose yamwangiriza urugo. Urumva nkawe hari ibyo wakoze wenda bisanzwe, ariko finally bisa naho bibaye intandaro yo kuba byagusenyera n'urugo. Niye nama wabagira? Ikintu nagira abantu bo kuri social media cyane cyane bagira ukuri. Yego, bagira ukuri, kuko nk'ubu hari abantu nyine benshi banakora prank hano hanze. Yego, bakaza nyuma bakavuga ko zari prank. yego, Sinzi umumama nigeze kubibonaho, ntago nzize naryo. Urumva akaza akavuga ko yari prank yakoze nyuma. yego. Ni hahandi asenya wa muntu we wifitiye ukuri muri we, yavuga ukuri nawe bakavuga ko ari ari imikino. prank. Batubabare bagira ukuri. Ariko namwe mukugira ese urarenganya uwo muntu kandi nawe ntakuru ufite. Gasa njyaga kandi ndi namagaze mu kuri kwanjye. Wa mugana yonge kari ugivuga uti nicanye n'umuntu ufite ibinyoma 1000. Mugira ukuri nyine namwe muza kutugaburira, tugaburira abantu ibitungana, avuga ubugingo, ubwo ni ubugingo yego, ariko umubiri sibyo, ariko nanone biri mu kuri. Kuko umuntu nakubona wa mugani ejo akakubona wenda urugero uvuga ati ndarembye uri mu serumu, ejo ari nabyo, ariko ibyo binatari prank, ukagaruka uvuga uti narwaye byanyabyo, asavuga ati uyu muntu wabona ari imikino pe. Ni prank. Ngira ngo rwose ni ikibazo nabaho cyane rwose. None se kugeza kuri iyi saha rero ubuzima ati ntago bunyoroheye, ati mfite amadeni, ubu ngubu nabwo iyo umwandikiye bigenda bite noneho? Ntago muravugana, yarakublotse burundu, mbese tubwire duhe ishusho. Nimurongera kuvugana kuva yagenda akagera muri Kenya? Nuvango yaramborokoye. Amara iminsi atamvugisha, nyine yaraborokoye gusa. Yego. Nanjye ndavana nk'umuntu bibwirije akamborokora, kane kumuha amagambo menshi, wenda atagira n'umujinya kongera akamboroka. Yego. Gusa ubu arampamagara akambwira amabana tuvugane. Njye nta nubwo aba yitaye kumvugisha, ibyanjye ntibimureba. Yego. Akenshi nkubwira nambaza amakuru y'uriya mwana muto, kuko akenshi anamamagara mu mushiki we yagiye ku ishuri. Mushiki we murabana? Ndi kubara abana mushiki w'umuhungu, nabyumvise. Mushiki wa yego nabyumvise, wavuze mushiki we ngene mushiki w'umugabo. Mushiki w'umwana wawe. Akamamagara umuto yari we turi kumwe, akambwira ati mame tuvugane. Yego. Kuko umukuru we ngira ngo bavuganye ejo bundi rimwe nabwo, amaze kwambara nabwo agiye ku ishuri yigendera. Yego. Ariko akenshi gashoboka niyanyandikira arambwira atumva nubona umwanya uze kumpamagara uri kumwe n'umuhungu wanjye muvugisha. Twari twavugana mvuge ngo wa muntu wagiye guhaha. None se shani abantu bati rero ibitekerezo by'abantu bati niba bwa mbere yaragutaye, ni ikihe kintu cyatumye ngongera kumwizera mugasubirana? Nagiye mbona n'abandi bati rwose iyi nshuro nabwo azagaruka gutera indi nda, yongera gute? None urateganya iki rero mbere yuko nanagana ku musozo w'ikiganiro, ugira icyo wisabira abantu, urateganya iki? Niba umugabo aguteye inda ya mbere aragutaye, ubayeho muri struggle rinze kabisa, ubayeho ubuzima bubi. Bwa kabiri nanone agarutse guteye indi nda, nanone hashize iminsi aragutaye arongera aragiye, noneho nize ngamba uzafata rero? Gese baka kanya ikintu kimbabaje cya mbere nuko twasezeranye ushobora kuzaza kanisha umutwe kubera isezerano. Yego. Ariko nge ubu ingamba nafashe nuko ntarafatisha ubuzima mbi, nabona igishoro mbanzunguza imyenda uyu munsi, ejo akaba arubwo ngiye bakanyambuye imari, nkagaruka nkongera ngatangira bushyashya. Nyine ndi mu buzima bw'uburibwe, ariko ngiye ingamba mfite muri nge ni umunsi nabonye igishoro nkavaho ntangiye gukora, nziyubaka nge n'abana banjye. Ubu nuko ntarabona amafaranga yo kwishyura inzu, wenda ngo mbe nashobora kwimuka, ndi gushaka uburyo nakimuka nkimuka na karitsiye. Nkaba mvuye muri karitsiye njya gushakira ubuzima wenda ahandi, nkareba ko naho byakunda, nkiyubaka
njye ubwanjye nkamenya abana banjye kuko aka kanya ndi kubazwa minerivare y'umwana, ndi kubazwa kwishyura inzu, amata y'umwana ya buri munsi, ubu aka kanya ntakiyabona. yego iyo yabonye uyu munsi ejo ntayabone, igikoma uyu munsi ashobora kukinywa ejo akakinywa kitarimo isukari, urumva. kandi ko umwana ujuje umwaka utarajya mu myaka 2 abagoye gasa. yego ko hari igihe urangara tugashiduka yanakurwaranye bwaki. ubwo rero uyu munsi nshobora kubona imvange ariko simbona izo ndagara zo kunagamo. nta kintu n'ubundi ziba zivuze ku mwana, nta kintu aba ariye, nta ntungamubiri. ariko nyine ubuzima barimo aka kanya nyine nshima Imana ko igomeje kuturindiramo, iyo bwacye atarayirwara ngo nyibone. Imana izamfashe n'abantu bankurikiye bansengere Imana izaninde gukorwa n'isoni. yego nicyo nifuza kuko mparanira iterambere ryanjye n'abana baka kanya ntago nkishingiye ku mugabo. Umugabo nimba agiye kwa mugani ntubuzi icyo azagarukana, ntubuzi nimba azagaruka afite uwo mutima wo kubana nawe cyangwa se azaza kuko wenda yabonye hari aho wageze, cyangwa se kubw'izindi mpamvu. Kwa mugana ashobora no kugaruka akantera indi ndakongera akagenda. yego ibyo rero byose ngomba kureba ku mpande zose, nkareba iterambere ryabo mfite n'iryanjye ubwanjye, kuko ndi imfubyi gasa nta papa na mama ngira. ubu aka kanya abana banjye nibo babyeyi ndi kubara mfite. n'umugabo yari umubyeyi wo kuguhoza igikomere, nibo ngomba kurwanirira, ntibagirwe ubuzima bwose naciyemo nkatangira ubushyashya. yego cyane ikomere ihangana. Niki wasaba abadukurikiye rero? ikintu nabasaba aka kanya, pe ufite umutima wo kumba hafi ambe hafi. yego ko ndi mu bihe bikomeye. ufite inkunga y'amasengesho nawe ansengere. yego Imana indinde gukorwa n'isoni. nicyo nabasaba. wahatubwira nimero yawe, nta kibazo tuzashyira no ku kiganiro. uzashaka ibisobanuro bihagije azakwibarize nibyo byiza, guceho akubaze ibyo ari byo byose. Amugani wawe karoza umbwira uti hari n'ibyo wenda umuntu atavugira kuri mikoro, hari umuryango munini washatsemo ndetse n'uwawe, hari n'abashobora kuba bakubaza byinshi bitandukanye, bakakubaza uko byagenze cyangwa se umuryango we. nta kibazo, n'abadafite nimero zawe bazakuvugisha, bazitubwira, bazazibona no ku kiganiro. nimero yanjye ni 07 8 56 ibaruye kuri Immaculée. yego nicyo wabwira umugabo wawe? ikintu namubwira aka kanya, pe wenda ubu nta bindi mo gusubirana nawe, ariko byibura nugira umutima uzibuka abana bawe. nicyo nakubwira, nicyo numva kindi. sinzakwima uburenganzira bw'abana bawe, ntabwo uzanyaka abana ngo mbakwime. mu gihe wanaje mu Rwanda ntukeneye guhura nabo. yego kubw'uburenganzira bw'abana ntabavutsa ise, kuko njye nta babyeyi ngira nzi kutagira umubyeyi icyo bivuze. ntabwo natandukanya abana n'umubyeyi, ariko gusubira nabyo abyibagirwe. biranashoboka ko mwasubirana bitewe n'impamvu. ubwo yaba yakoze wihita uvuga ngo abyibagirwe. biranashoboka ko mwanasubirana shani, ntawamenya iby'abakundana by'abagabo n'abagore, ariko ni ukuri akanya byava gusa ambabare yabyibagirwe. shani ihangane ukomere kandi usenge, sibyo? Imana iguhe umugisha. kandi urakoze. Gasaro TV.